Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco ndagarutse turi kuri The Book TV turi mu kanya k'ikiganiro kitari buze kuba kirekire ni ikiganiro nateguye mu kanya gato kugira ngo tuze kubona umwanya wo kwinjira muri Pasika tunezerewe dufite umwanya wo kumva n'abandi babwirizabutumwa Imana rero ibahe umugisha kubwo kubana natwe kuri The Book TV reka tubanze dusenge mbere yuko twinjira muri iki kiganiro Turagushimye Mana turaguhimbaje kuko waduhamagaye ukaduhamagara turi abaswa turi abanyaminwa yanduye turi ntamenyekana ukaduha umurimo w'igiciro gikomeye wo kukuvugira turagusabye rwose ngo duceceke uvuge ubwire ubwoko bwawe uciye muri twebwe kandi Mana abantu basobanukiwe icyo wabwiye tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Amen nkuko nababwiye ni Bosco turi kuri The Book TV tumaze igihe tuganira maze kumenyera Reka tuhere ku byo gusuhuzanya dusuhuze abantu bumva ururimi ndi kuvuga abumva Ikinyarwanda bari mu Rwanda bari i Burundi bari muri Tanzania bari muri Uganda bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bari muri Afurika muri rusange bari muri Australia bari muri Aziya bari muri Amerika bari i Burayi Abo bose ndabasuhuje, nsuhuje na bene data bari hano muri Canada n'abandi bose basanzwe badukurikira bari hano muri Canada, nshuti zanjye, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'amahoro ibamere umugisha. Turi mu kanya k'ikiganiro kitaza kuba kirekire, ikiganiro nise Inkuru za Kristo. Inkuru za Kristo ni ikiganiro nise gutyo kubera ko nibutse Roma nigeze gusu ntabwo nayisomye. Nayibonye iri adapte barayadabuse bayishyiramo bagira muri filime nyuma nza kuyishaka kuri nuze kuri internet ndayibona nge nasoma uko inkuru zagiye zigenda ariko ntabwo nasomye igitabo gutya ngo gisome kuko ni Roma ya kera cyane ni Roma yanditswe isohoka muri ku itariki ya 12 z'ukwa 11 muri 1880 yanditswe n'umugabo w'umujenerali w'umunyamategeko w'umunyamerika witwa Lewis Wallace Ni Roma yabaye ikirangirire cyane kuko ni Roma yamaze imyaka ijana ariyo ya mbere ikunzwe cyane yamaze donc siècle yose cyangwa se ikinyejana cyose ariyo ya mbere ikunzwe cyane iyo Roma yayise rero Benihil Eater of the Crust Benihil Eater of the Crust bisobanura ngo ni Benihil ni izina ry'umuntu niko abayo ni igikomangoma cy'Abayahudi cyitwaga Benihil Ben bisobanura muhungu Hili ni se ngo mu Bayahudi ni ukubita bashaka kwita Ben Yehuda Benihil inkuru za Kristo niko yakise icyo gitabo cyabaye igitabo cy'ikirangirire cyane kandi uyu mugabo nawe cyamugize ikirangirire kandi yagombaga guhitamo ibindi bitabo yandika agandika kuri topike y'intambara kuko yari umujenerali ukomeye cyane yashobora kwandika kuri topiki y'amategeko kuko yari yarayize yashobora kwandika kuri topiki ya politiki kuko yigeze kuba guverineri w'intara imwe yo muri Amerika yari umuntu ukomeye ariko ahitamo kwandika kuri Kristo ku nkuru za Kristo umuririmbyi aravuga ngo ndirimbira amagambo ya Yesu ngo mbwira n'ibyo yankoreye ngo ndirimbira n'indirimbo iruta izindi zose inkuru za Kristo ni inkuru zinezeza cyane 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 gucungurwa kwacu ku musaraba Inkuru zinezeza cyane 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 uko twakuwe mu byaha uko twakuwe mu magana menshi y'abanyabyaha hirya no hino ku isi tukireherezwaho na Yesu Kristo akoresha amaraso ye ku musaraba akadukurura akadushyira mu isezerano twari kure y'amasezerano Haleluya haleluya rero muri aka kanya nanjye ndagira ngo iki kiganiro cyo kuba kirekire ndagira ngo mbaganirire ku nkuru za Kristo ndahera kuri iyo nkuru y'uwo munyamerika umujenerali w'umunyamerika witwa Lewis Wallace yanditse avuga ngo Benihil Eater of the Crust Benihil inkuru ya Kristo ni igitabo nk'uko nabwiye cyanditswe muri 1880 ni igitabo cyari gikomeye cyane kuko cyamaze imyaka ijana kiri ku hejuru kiri otopu kandi cyaraguzwe cyane nyuma baje kugihinduramo filime muri 1959 icyo gitabo gihinduwemo filime nabwo iba filime yagurishijwe cyane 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 imara igihe kirekire iri kugurishwa ivamo amafaranga menshi cyane nagira ngo mbabwire ngo bitewe n'uko umutima wawe umeze
utabikoreye kwihimbaza, utabikoreye kugira ngo wishakire izina riruta ayandi, nk'uko abandi abantu benshi bakunda kubikora, abashinga amacace baba n'abahungu nakunze kubabwira, ukabikorera kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, nawe uzamukiramo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Uyu mugabo rero nk'uko nababwiye, yari kuvuga inkuru z'intambara, yari kuvuga inkuru za politike, yari kuvuga inkuru z'amategeko, yari kuvuga inkuru z'iwabo, yari kuvuga inkuru z'iki, yari kuvuga inkuru zo guhiga, kuko bakunda guhiga Abanyamerika, ariko yahisemo kuvuga inkuru za Kristo. Uyu Ben Hill rero yari iki? Ben Hill nk'uko nababwiye, yari umuhungu uvuka mu muryango w'ibwami w'Abayuda, ariko yavutse mu gihe Abayisirayeli bari bakoronijwe Abayisirayeli bari bakoronijwe n'Abaroma, mu gihe cy'aba Pilato, igihe cy'aba Herode, ariko ndaza kubireba neza, turaza kubivuga neza. Donc yavutse ku hari guverineri wavuye i Roma uyobora igice gice irantara y'Abayuda y'Ubuyuda, witwa Gratus, Valerius Gratus, niwe wari umuguverineri icyo gihe. Yari yarabaye umuguverineri guhera kuri muri 15, aragenda ageza muri 26, hanyuma akurikirwa na Pontius Pilato. Pontius Pilate niwe wahereye muri 26 arazamura, ntabwo nirwo njya mu mibare yindi. Nuko uyu muhungu rero yakomokaga mu miryango y'ibwami, kari agahungu gatoya kumugenda, nuko kakundaga abasirikare b'Abaroma cyane kukureba parede zabo, nuko kumva ngo parede yabo ngo igiye guca aho ngaho, karazamuka kajya kunuze ku nzu yabo, yari afite inzu y'amategura, noneho gahagarara hejuru ku gitwa cy'inzu y'amategura, gakoma itegura, itegura rirasohoroka riramanuka ryikubita ku ifarashi yari ihetse wa muguverineri witwa Valerius Gratus. Abantu bahita bavuga ko ari ntuze, ko ari kuya munsi yo kumwica, baramwirukankana, baramufata, bahita bamugira bamutwara uburetwa. Se yari yarapfuye kera, ariko nyina yari akiriho na mushiki we, nyina na mushiki we barafata barafungira ahantu hatazwi, inzu yabo barayisahura, ibintu byabo barabigabagabana baratwara, hanyuma umuhungu nyine wari ukiri umugenda aragenda, baramutwara i Roma. Ari mu nzira ari kugenda, aza kugera ku mugabo witwa Yesu, haleluya. Yari ari kwigisha icyo gihe, yara bavuga ko yari ari kwigisha, ariko ubundi abantu benshi ntabwo bavuga ko Yesu yigeze. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo tuvuga ngo Yesu ngo yavutse muri rimwe, njyewe ntabwo mbyemera. Njyewe ntabwo nemera ko Yesu yavutse muri rimwe. Iyo ugiye muri amateka ubona ko Yesu yavutse muri mwe 4 cyangwa mwe 6, tuzabireba neza wenda nitwinjira mu by'amateka. Icyo gihe rero ngo Yesu yari kwigisha, hanyuma uyu muhungu amucaho bamushoreye, bamujyanye i Roma kuba umucakara, bamuboshye, bamuboheye, bamuziritse ikiziriko, agenda kuranwa n'ifarashi. Icyo gihe yari afite inyota nyinshi cyane, genda birebye muri filime, kuko barayadabuse bayishyira muri filime, ariko mu gitabo nyine bavuga ko yari afite inyota nyinshi cyane, yendaga gupfa. Abatabizi burya inyota niyo yica mbere kurenza inzara. Inzara ushobora kwihangana, ariko kubura amazi yo kunywa ntabwo ushobora kumara umunsi wose udafite. Iyo wabuze amazi yo kunywa hari igihe gito utarenza ugapfa. Inyota yica mbere kurenza inzara. Nuko uyu muhungu rero yari afite inyota ikabije, Yesu ajya kumuha amazi. Umusirikare w'Umuroma ashaka kubitambikamo, ashaka gukoresha ubutwari afite bwa gisirikare ngo abuze Yesu guha amazi uwo muhungu, hanyuma Yesu akoresha nawe ubutwari afite bw'Imana muri we, areba wa musirikare. Umusirikare agira ubwoba, arihinda, yigira hirya, aramuha amazi, umuhungu aranywa ashira inyota, arangije akomeza urugendo ngo aya mazi yayagendeyeho agera i Roma. Ageze i Roma byagenze bite rero? Yabaye umucakara i Roma, hanyuma akajya akora ku bwato bw'intambara rimwe, aza ku ari ku bwato bw'intambara, hanyuma buza gutoboka bitewe n'ikibazo bari bahuye nabyo nacyo, abasha gusova cyangwa se gukiza umukomanda w'ubwo bwato. Uwo mukomanda rero araza aramukunda cyane, aramwadopta, amugira umwana we, arangije aramwinjiza mu gisirikare, amugira akora mu gisirikare cy'abatware atwara amagare y'intambara.
Uyu muhungu rero amaze kuba umusirikare ukomeye watwaraga amagare y'intambara akajya anakina muri za kuruse z'amagare z'amafarashi ku ma stadium yo muri i Roma, yaje kuba kumenyekana cyane. Hanyuma aravuga ati mu mutima we ashaka gusubira i Roma iwabo i Buyuda kwihorera. Ageze iyo asanga ni muri kiriya gihe Yesu yari yendaga gufatwa kugira ngo agambanirwe bamwice. Nuko yumva ko gahunda iwe yagiye guhora, ariko yumva ko wa muntu wamuhaye amazi akayagendera akagera i Roma nawe amerewe nabi, bamufashe bagiye kujya kumubamba. Aragenda afata uruho rw'amazi ahagarara ku nzira ijya i Gorogota, ategereza Yesu ko ari buze kuhaca. Ahageze Yesu agiye kumuha amazi, b'abasirikare b'Abaroma bakubita intuzi uruho rw'amazi. Yari afite amazi igihe uruhu rwikubita hasi, Yesu abura uko anywa amazi. Umugabo nyine asubira yari afite agahinda, ariko Imana kuko ikunda ijija intention, Imana ibona igikorwa cyiza ashatse gukora. Yesu igihe kiragera ari ku musaraba, iyo wadabuta filime berekana ko igihe yari ari ku musaraba amaze gupfa muteye icumu mu rubavu, amazi n'amaraso amanuka mu rubavu, yaramanutse arashoka amanukana n'umuvu arashoka, asanga nyina na mushiki we aho abantu bari barabajugunye, kuko bari baragezeho barwara ibibembe, barafungiye ahantu bahandurira ibibembe. Noneho babavana aho ngaho bajya kubajugunya ahantu bajugunyaga abantu b'ababembe, bakajya bagenda bakabajugunyira ibiryo nko kujugunyira ingurube. Nuko ngo amaraso giye filime narayirebye, amaraso yari yagiye abasangamo abiyorosa, aho bari baryamye ahantu bagiye kumva umuvu ubisutse hejuru, barebye babona umuvu usavanze n'amaraso, barebye babona barahumanutse bagaruka mu murwa. Niko iyo filime iri adapte, ariko umwanditsi wa filime we yavuga avuga ko Yesu yabakijije mbere. Muri ba babembe bajyaga bagenda bakizwa na Yesu yabakishije mbere. Nagira ngo mbabwire ngo bitewe n'umutima ukoranye ibintu, bitewe n'umutima uzanye imbere y'Imana, kuvuga inkuru za Kristo udakeneye kwihimbaza, nawe ubwawe birakuzamura, nawe ubwawe birakuzamura bikagushyira ku rundi rwego, kuko Yesu Kristo ni ikirangirire. Haleluya! Yesu Kristo ni ikirangirire. Yesu Kristo ni ikirangirire. Yesu Kristo ni ikirangirire. Haleluya! Ntabwo rero ndi butinde kuri ibi by'inkuru y'uyu mugabo yanditse, nagira ngo mbanze nyibasangize, hanyuma mu kanya gatoya twinjire ku gice cya kabiri kitangajeho gatoya. Abantu benshi bagiye bumva ngiye na mfunguraho gatoya, mfunguraho gatoya. Uyu munsi ndavuga ku mazina ane, ane ni amazina ane Abayahudi bitaga Yesu, kubera yuko bari baramusuzuguye cyane. Amazina ane Abayahudi bitaga Yesu n'ubu bakimwita mu bitabo byabo bya Talmudu kubera kumusuzugura. Kugira ngo mbabwire ngo hari umuntu wigeze kuvuga ngo amaraso aratukura ariko ntaremera kimwe. Amaraso aratukura ariko ntaremera kimwe. Amaraso ya Yesu Kristo yaremereye Abayuda kubera kuyakerensa, ariko twebwe atuvanaho imitwaro yaturemereraga, ubu tugenda twemye ni kuburira ibyo yavuze. Haleluya! Abayuda barayakerensheje. Mu gihe Pilato yababwiraga ati aya maraso ntambarweho, aya maraso y'utariho urubanza ntambarweho, bo baravuze ngo natujyeho twebwe n'imiryango yacu. Amaraso kuko abajyaho kandi arabaremerera imyaka myinshi cyane. Nabo aho kugira ngo bagonde ijosi, aho kugira ngo bace bugufi, baterwa n'umwuka wo kwinangira umutima. Noneho aho kugira ngo bemere guca bugufi, ahubwo noneho babyandikisha mu bitabo byabo barabisinya, bakajya bigisha bamutuka, bigisha bamutuka. Amwe mu mazina bamwitaga yo kumuseka hari izina ryitwa Jeshua Hanostri, Jeshua, pas Joshua, Jeshua Hanostri. Baba ngo ni Jeshua, ubundi yitwaga Yeshua cyangwa Yehoshua. Bamwitaga Jeshua w'Umunyanazareti, wa Munyanazareti, ako ko koroshye. Hari aho kuki izina rya kabiri bamwitaga Oto Ishi, bavuga ngo That Man cyangwa se wa mugabo. Twebwe tumwita umugabo wo guhamya Imana ishimwe cyane.
twebwe tumwita umugabo wo guhamya, bo bamwitaga wa mugabo, kwanga kumuvuga mu izina wa mugabo. Ku izina rya gatatu bamwitaga Peroni. Peroni bisobanura a certain one, cyangwa se umuntu umwe, umuntu umwe. Iyo bavuga nka Maria par exemple, bavuga ngo Maria nyina wa muntu, cyangwa se nyina w'umuntu umwe. Maria nyina, banga kuvuga izina rye, banga kuvuga izina rye. Ariko twebwe tumwita uwo twizeye, umwe twizeye. Haleluya. Petero yaravuze ngo, aravuga ngo umwe mwanze mukamubamba, umwe mwanze mukamubamba, ni ukoze ibi ngibi mubona, ni umanuye imbaraga mubonye, ni uduhaye kuvuga mu ndimi, niwe ukishije abantu 3000 bakihanira icyarimwe, umwe mwishe mukamubamba. Bo bari batekereza ko byarangiye, ariko aravuga ngo umwe mwishe mukamubamba, niwe ukoze ibi ngibi mubona. Bo bamwita umwe wa wundi, bakanga kuvuga izina rye, bakanga kuryatura. Mu gihe babyita Peroni, byanditse mu gitabo cyabo cy'Abayuda cyitwa Talmud, byanditsemo amazina aya ngaya nayoroshye nafashe, kuko yewe nago najya mu mazina akomeye cyane yo kumutuka akabije. Aya ni amazina yoroshye yo kugenda bakikira izina rye banga kurivuga ngo wa wundi. Hari naho bamwise, ndiyo zina ndi burangirize ko ntabwo mvuga amazina menshi, hari naho bamwise Nagar Bar Nagar. Nagar Bar Nagar ni mubaji, mubaji mwene mubaji, mubaji mwene mubaji. Haleluya. Twebuze ukuntu tumwita umukozi w'umuhanga, umukozi w'umuhanga, l'architecte de l'univers, umukozi w'umuhanga, umukozi w'umuhanga. Reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo ahangaho turasome ijambo ry'Imana mu migani, imigani ibice 8, umurongo wa 22 kugeza kwa 30, kugeza kwa 30. Reka dusome hano ko nabyanditse, handitse ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye. Uwo ni Yesu uvuga. Uwiteka mu itangira, bo bamwitaga Nagar Bar Nagar, Abayahudi niko bamwita Nagar Bar Nagar, bisobanura mubaji mwene mubaji, kugira ngo mucishe bugufi, le charpentier, mubaji mwene mubaji. Ariko twebwe tumwita umukozi w'umuhanga, l'architecte de l'univers, umukozi w'umuhanga. Niwe wabambye ijuru, niwe wabambye ijuru, niwe wari kumwe n'Imana. Reka dusome iryo jambo ry'Imana mu migani ibice 8 kugera guhera ku murongo wa 22 kuzagera kugera ku murongo wa 30. Aravuga ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye, ataragira icyo arema, uhereye kera kose narimitswe. Uwo ni Yesu uvuga. Uhereye mbere na mbere isi itararemwa, ikuzimu hatarabaho naragaragajwe, amasoko adadubiza amazi menshi ataraboneka, imisozi miremire itarahagarikwa, mbabarire, imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe. Yari itararema isi, Imana yari itararema isi no mu bweru, n'umukungu w'isi utaratumuka. Iki gihe yaringanije amajuru nari mpari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomeje ijuru hejuru, no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahawe inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi, icyo gihe nari ndi kumwe nayo, ndi umukozi w'umuhanga. Haleluya. Kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo. Imana ishimwe cyane. Hari umuhungu umwe yigeze kwandika indirimbo ivuga ngo Jambo, ni wa wundi nababwiye waje kugwa akarambarara, sinirwa muvuga izina rye, ariko abantu bamuzi baramuzi. Afite indirimbo ziboneka kuri YouTube, yaririmbye nyuma mbi cyane. Ntabwo rero ndirwa mvuga izina rye, ariko yigeze kuririmba indirimbo nziza nziza ivuga ngo Jambo. Hari abantu bize ku kigeme bayizi ivuga ngo Jambo, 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 Jambo ry'Imana, itabaza ry'ibirenge byawe, ry'ibirenge byanjye, mbega ukuntu Jambo ryawe Mana we rifite imbaraga zikomeye,
yaremye byose ibishyiraho ijambo ry'Imana. Yesu niwe jambo ryaremye byose ribishyiraho. Aba Bayahudi ba bandi yaje ijambo rivuga ngo yaje mube, ariko abe ntibamumenya, bamwita mubaji, mwene mubaji, le charpentier, le fils du charpentier, charpentier, le fils du charpentier, mubaji, mwene mubaji, Nagar bar Nagar niko bamwita, bakamwita Nagar bar Nagar, bakamwita Tariwi. Tariwi bisobanura the one who was hanged. The one who was hanged, umwe wamanitswe. The one who was hanged, umwe wamanitswe. Reka twebwe turebe uko tumwita. Ijambo ry'Imana muri Yesaya kandi ni ibitabo byabo nabo batunze ibice 53, umurongo wa 4 avuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye. Ariko twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana Data, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Haleluya, haleluya. Bo bamwise umwe wamanitswe, kuko bari bazi ko kumanikwa ari ikivume, ari ubuvume. Ndibutse hari abantu bagiye banyoherereza, hari abantu bagiye banyoherereza amafoto. Nabonye n'umuperezida uhetse umusaraba, namubonye umuperezida w'ubungubu, sinirwa mvuga izina rye, wenda maramumenye, uhetse umusaraba w'igiti teje ukoze mu giti. Namubonye, nabonye n'abasirikare ngo b'abantuze ngo muri Espagne nabo bahetse umusaraba. Cyakora umuperezida byibura we yahetse umusaraba utariho Yesu abambwe, ariko abo bo b'Abayahudi bo bahetse umusaraba uriho Yesu abambwe. Reka dusome mu Bagalatiya ibice. Abantu benshi ntabwo bazi biriya bintu icyo bisobanura. Mumbabarire, abantu benshi ntabwo bazi biriya bintu icyo bisobanura. Babona babikora cyane bagahita babikwirakwiza, bakavuga ngo dore ngo dore ngo nawe ngo bamwubashye abasirikare b'abantuze baba Espagne bakubayaka Yesu. Kubera iki bapfana iki na Yesu? Bamuzi hehe? Abasirikare baba bariye kuri leta, baba ntaho bahuriye n'ibintu by'Imana. Biriya bintu biba byamunzwe kera, biba byabikozwe kera. Ni uburyo bwo kuburasifema, ni uburyo bwo gutuka Yesu n'umusaraba we. Abantu ntabwo mubimenya, abantu ntabwo mubimenya. Reka dusome mu Bagalatiya ibice 3, umurongo wa mbere. Karavuga ngo yemwe mwa Bagalatiya b'abapfapfa mwe, ninde wabaroze mweretswe Yesu nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu? Yemwe mwa Bagalatiya b'abapfapfa mwe, ninde wabaroze ese mweretswe Yesu nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu? Hari abantu inkuru za Yesu twaze tuvuga ngo inkuru za Yesu, twaze tuvuga inkuru za Yesu. Uriya mugabo nubwo ntabivuze byose yakoze, Tom wa mugabo witwa Leo Wallace yakoze tomu eshanu z'ibitabo bivuga kuri iriya nkuru ya Ben Hill. Aragenda yerekana n'amaraso ku musaraba we. Uyu munsi ndavamo umwenda w'abantu bambajije bati ni hehe, kuko batubwiye kuzavuga ngo hano harindwi amaraso ya Yesu yaminjagiwe, ndavamo uwo mwenda. Reka dukomeze. Uyu mugabo yerekanye Yesu, yavuze Yesu ko yagiye, nubwo agiye ku musaraba amaraso yakishije abantu bari ababembe. Nubwo ntasomye ibyo bitabo byose, ariko bigaragara yuko yakomeje agera kure. Abantu benshi cyane Satani yarabashutse, baragenda bagarukira Yesu ari ku musaraba yambaye rubindo. Uzayibona mu nsengero nyinshi cyane cyane za Bendeta wa Katolike, kugira ngo berekane umusaraba wonyine, berekane umusaraba uriho Yesu abambwe yambaye rubindo. Ndagira ngo mbahe urugero ruhita ruducharengingaho gatoya, wenda ntitutiriwe tujya mu bintu byinshi cyane. Kuko Yesu ni Satani, ubundi ikintu yanze cyane ni umusaraba. Hari agace akunda cyane ku musaraba, kuri ya sene yo ku musaraba. Agace Yesu amutera imisumari ya ariko kwana hamagara ngo data ni iki kikundekesheje. Agace bamwambika ubusa, agace amubona amanitse ku musaraba ataranapfa, kuko apfuye nibwo amanitse kuzimu agakora intambara nawe. Kari agace Satani aragakunda cyane, niyo mpamvu ariko yakasemo. Ni nk'aba bantu babona umuntu ari kwigisha bakajya bacunga, nk'ubu ngubu mwamwumvise ko mukanya nibeshye,
bagacunga ka kanini beshyemo bagahita bagafata bakaba ariko bakwirakwiza. Ni nka undi urwana n'undi bamara kurwana ya baba ari kurwana akagera agashakasha ku buryo mwambi kubusa undi we birashoboka ko ari buze kumunesha akamukubita hasi ndetse akamwivuga hejuru ariko undi ari gushakasha ku buryo mwambi kubusa bikunda kuba ku babyeyi bari kurwana reka no kwinjira mu bintu byinshi cyane. Kakani amwambitse ubusa agira amahirwe akabona umuntu wagafotoye akaba ariko akwirakwiza. Ibyabaye ku musaraba agace Satani akunda cyane ni kariya aho Yesu amutera imisumari bakamutera imisumari akababara agatangira gutaka abwira ngo data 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 niki kikundekesheje bakamumanika ku musaraba yambaye urubindo yambaye ubusa yambaye urubindo nk'ikivume niko Bibiliya ivuga. Ako ngako niko Satani yafashe Yesu akata ahita agatanga ahantu hose niyo sene ikinwa ku isi yose niyo sene ikinwa ku isi yose ntabwo bakina Yesu yazutse ntabwo bakina Yesu ari kwigisha intumwa amaze kuzuka ntibakeneye Yesu asubira mu ijuru ahubwo bakina kari agace Yesu ari donc ari au top de la honte no ngo hejuru osomo mu de la honte hejuru isoni zanyuma zanyuma zo kumusaraba ni ukubuhagaze uriho utarapfa kuko iyo amaze gupfa nta nisoni ubukivuga yagiteye utarapfa ukibabara wambaye gusa niko Satani yakase. Aba bahungu rero muri ntuze bi Buyuda mu gitabo cyabo cya Talimudu banditsemo ngo bandikamo bamwita Tariwi bisobanura the one who was hanged umwe wamanitswe kugira ngo agumye ku highlighting cyangwa se gushyira guca umurongo kuri uko kumanikwa kuko ariko byateye kwerekana ko ari ikivume. Ariko Yesaya yarabyanditse twongere tubisubiremo ibice 53 na bitatu umurongo wa kane bango ni ukuri ntimba zacu nizo yishyizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebwe twamutekereje yuko yakubiswe n'Imana data agacumitwa nayo agahetamishwa n'imibabaro. Haleluya. Pawulo yanditse mu ayandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 10 Abakorinto wa mbere igice cya mbere umurongo wa 18 bango ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu ariko twebweho abakizwa n'imbaraga z'Imana twebweho abakizwa n'imbaraga z'Imana nubwo bwose abandi babonaga ko ari ubupfu nubwo abandi babibonaga ko ari ukubikivume ariko nitwe ntihariya twacunguye byari bikomeye byari ibintu bikomeye cyane byari ibintu bikomeye cyane ariko hariya niho haturutse gucungurwa kwacu. Niyo mpamvu Pawulo yaje akabwira Abakorinto akavuga ati ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu ariko twebwe abakizwa imbaraga Imana ishimwe cyane. Rero mu kurangiza reka ni hari abantu nemereye kuvuga ahantu hari ndi hamenetse hamenjagiwe amaraso ya Yesu ndahavuga nihuta ahantu hambere harindwi muhantu harindwi haminjagiwe amaraso ya Yesu cyangwa hamenetse amaraso ya Yesu ahambere ni kwibuye yapfukamyeho igetsimani ugashyamba k'igetsimani aha kabiri iki gihe yabize ibyo yabivanze n'amaraso ntabwo ni bujye kureba imirongo muri Bibiliya murabizi ko iki gihe kubera umubabaro n'ibyo yabonaga agiye kwinjiramo yabize ibyo yabivanze n'amaraso amaraso akajya atonyangira ku ibuye yarapfukamyeho igetsimani mu gashyamba k'igetsimani. Aha kabiri ni kwa Kayafa kuko bahamukubitiye inkoni nyinshi baraye bamukubita ijoro ryose ni naho bamwamikiye ikamba ry'amahwa cyangwa bajya bari mwambikiye kwa Pilato turibuze kubire mwebwe muza murebe iyo nkuru neza ko ntabwo ashaka kwinjira mu mirongo. Aha gatatu ni kwa Pilato kuko yarakivirirana yari yarayakubitwa yarakivirirana yari yambaye ikamba ry'amahwa. Aha kane ni mu nzira ijya i Gorogota aho yagiye aca atwaye umusaraba yagendaga avirirana bamukubise abantu babonye Passion de Jésus babonye imibabaro ya Yesu barebye ukuntu byari bimeze ni filime nayo badabuse. Aha gatanu ni Gorogota aho bamutereye icumu mu rubavu hakavamo amazi n'amaraso biriya bintu ni ikintu gikomeye cyane muri byavuze ngo amazi n'amaraso yo mu rubavu rwawe ngo binkiza uburyo bwombi urubanza rwo gupfa. Undi muri mbyara bangu wite ku mucamanza ngo yambonye amaraso ngo ntago mbaraho urubanza rubi ahubwo mbaraho umukiranutsi. Haleluya haleluya.
igorogota rero nyine yamuteye icumu mu rubavu havuyemo amazi n'amaraso ariyo yabyaye itorero eryo twebwe turimo Imana ishimwe cyane. Ariko muri ayo mazi nanone ngo yarashibutse umuntu wamuteye icumu yitwa Longin n'umusirikare. Longin n'umusirikare w'Umuyahudi, Longinus ubundi ntabwo ari umusirikare w'Umuyahudi, umusirikare w'Umuroma witwa Longinus ariko mu Gifaransa ni Longe, Longin mu Kinyarwanda. Yari umusirikare ngo wari warapfuye ijisho ariko yari umuhanga cyane mu bintu byo gutorotira, ku buryo niwe wari uyoboye inite yari irinze igorogota. Niwe wavunaga abantu amaguru ageze kuri Yesu, ari kugenda avuna amaguru, kuko yavunaga amaguru kugira ngo arebe ko abantu, wari umuhango, ariko iyo yavunaga amaguru yagira ngo anarebe ko abantu bakiri bazima. Ageze kuri Yesu abona yapfuye, umujinya uramwica, amutera icumu mu rubavu, hanyuma mu rubavu havamo amazi n'amaraso, we amutarukira mu jisho yari yarapfuye. Ni inkuru nayo nasomye. Amutekera mu jisho yari yarapfuye, ijisho rirahumuka, Longe ahita akizwa, ahita yizera Kristo mu jisho rya Longe cyangwa Longinus, umusirikare w'Umuroma wari umenyereye ibintu bye, wari inzobere mu bintu byo gutorotira. Naho haguye amaraso ya Yesu ararihumanura, ararihumura, rirahumuka. Imana ishimwe cyane. Ahandi hakomeye hageze amaraso ya Yesu naheraho mu ijuru. Reka dusome mu Baheburayo ibice 9 umurongo wa 12, haravuga ngo kandi ntiyinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo yinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa y'ibimasa, ahubwo yahinjijwe n'amaraso ye kugira ngo ajye kuhahumanura, kuko mu ijuru naho habereye icyaha gikomeye cyo kwirobera. Satani yari irobeye imbere y'Imana, kugira ngo rero Imana ibe siri. Ubundi karindwi, karindwi ni umubare wuzuye w'Imana. Mbabarire, karindwi ni umubare wuzuye w'Imana, kugira ngo rero Imana ibe siri neza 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 yuko ahantu hose amaraso ya Yesu ahumanuye yageze no mu ijuru. Nigeze kubasobanura ko yazamutse mu ijuru mu buryo bw'ibanga, agenda yinjira ahera cyane, atajyanye amaraso y'ihene, atajyanye amaraso y'ibimasa, ajyanye amaraso ye ku giti cye kugira ngo yaminjire ku gicaniro cyo mu ijuru, ku gicaniro cyo mu ijuru ahahumanure, ahumanure mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo turangirizaho kugira ngo uyu munsi tudatinda, tubarekure mujye mu gutegura ibya Pasika. Ijambo ryo mu byahishuwe ibice 5 umurongo wa 8 wa 9 kugeza ku wa 10 niyo turangirizaho. Ravuga ngo nuko baririmba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi, bazima mu isi. Imana ishimwe cyane. Ningumya kwigisha ibyo kugaruka kwa Kristo tuzabigeraho, ukuntu tuzaba abami n'abatambyi bazima mu isi. Ubu turi abatambyi, ubu turi abami, turi ibikomangoma, kubera ko amaraso ya Yesu yamenetse akaducungurira Imana yo mu ijuru. Tukaba twese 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 kubw'amaraso ya Yesu twari ntamenyekana, twari turi kuri y'amasezerano, twarigijwe hafi, kandi si nibyo gusa, twahinduwe abami n'abatambyi tuzimana na Yesu. Umurimbyi yavuze ngo twongere tubisubiremo, ngo umurimbyi yavuze ngo Uwiteka umucamanza iyo mbonye ho amaraso ntambaraho urubanza rubi, ahubwo mbara nk'umukiranutsi. Imana ishimwe cyane. Reka rero turangize, Imana ibahe umugisha. Hari ikibazo nigeze kubazwa, ndumva reka nkirangirizeho kugira ngo ntazafata umwanya wo kukigarukaho, kuko abantu bakunda kumbaza, barambajije batese kubera iki Satani cyangwa se mu bwami bw'umwijima ibintu byabo bishyira ku mugaragaro bakabyerekana, kandi ubundi bagombye kubiduhisha kugira ngo bajye badutera gitunguru. Ntabwo nirwa njya mu bintu byinshi ngo mbyinjiremo. Umwanditsi umwe niwe wanditse aravuga ngo rere symbolisme sera rerefe, rere symbolisme sera rerefe, rere symbolisme sera rerefe. Niwe mwanditsi abivugaga, ni umwanditsi abivuze, aravuga ngo uburyo bwabo bwo gukora ibimenyetso nk'uko nabibasobanuriye kera, nibyo bita message subliminal, uburyo bw'intu z'ubutumwa bw'amarenga, message subliminal, bakoresha ibimenyetso. Uburyo bwabo bwo gukora ibimenyetso nibwo buzabarangiza, niko umwanditsi yanditse.
kubera yuko baba mu buryo bw'ibanga rikomeye, barya mu buryo bw'ibanga bikomeye, kandi bakaba bagira amayeshero atandukanye kugira ngo bamenyane hagati yabo. Bagomba gukora ibimenyetso. Ibyo bimenyetso rero Imana yemeye yuko bamwe basohokamo bakabitwigisha, tukamenya ibyo ari byo, tukabimenya ku buryo ibyo bakwiye babikoze. Ibimenyetso byose byose byinshi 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 turabimenya. Mu minsi yashize nahoze ndeba, hari na mwene data nabipartaje, nari nzi ko ngiye kurangiza, ariko wenda ibi ngibi reka mbirangirizeho. Hari mwene data nabipartaje amashusho y'abantu bakomeye bagiye bikomeretsa ku jisho, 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 bikomeretsa. Benshi bakomeye cyane, guhera umuntu uzi ukomeye wo hejuru, wo hejuru, umutekereze mu mutima wawe, wo hejuru, wo hejuru, nawe yari yikomerekeje, n'uwigeze gukomera nawe yari yikomerekeje, wo hejuru, mutekereze mu by'amadini, ku jisho. Bariya bose bakomeye, bariya bose barimo bakabariste, bose babaririmbyi bakomeye, abastara, abanyamategeko bakomeye, aba bantu bose bari mu ba mondialiste, ba sataniste, bari bikomerekeje ku jisho. Ntabwo nakwirirwa njya mu impamvu bikomerekeje ku jisho, ariko naweza kubasomera. Aba bantu basoma Bibiliya, basoma Bibiliya, ntabwo ari abantu bapfa gukora. Reka mbasomere muri Zakariya. Abantu basoma Bibiliya ntabwo bapfa kugira, ntabwo bapfa gukora ibintu uko babonye. Ntabwo Zakariya. Zakariya. Ibice bitandatu. Ibice cumi na kimwe. Cumi na kimwe nawe. Okay. Zakariya ibice cumi na kimwe. Umurongo wa cumi na karindwi ngo azabona ishyano. Ubundi uhera ku murongo wa cumi na gatandatu, ku murongo wa cumi na gatandatu. Reka tuhereho, ko n'ubushize twavuze kuri Antikristo, ni umurongo usobanura Antikristo ukuntu azaba ameze. Ngo dore nzahagurutsa umushumba mu gihugu utazita ku ntama zizimiye, kandi ntazashaka izatatanye, izifunitse ntazazunga, n'inzima ntazaziragira, ahubwo azarya inyama zibyibushye, kandi azigugane n'inzara zazo. Azabona ishyano umwungeri gito usiga umukumbi, inkota izamukubita ku kuboko no ku jisho ry'iburyo. Ukuboko kwe kuzuma pe, kandi ijisho ry'iburyo rizahuma rwose. Ndashaka kugaruka ku ukuboko n'ijisho ry'iburyo, ukuboko n'ijisho ry'iburyo. Abo bantu rero bari bose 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 bari bamwe bari bikomerekeje ku ijisho ry'iburyo, abandi bikoresheje kumerekeje ku ijisho ry'ibumoso, abandi bikomerekeje kunoze ku kuguru. Bari gutanga sinye, bari gutanga sinye yuko wa muntu uzakomeretswa ukuboko n'ijisho ry'iburyo yamaze kuboneka, wenda igihe kizagera bazamugaragaza. Twagiye tuganira n'umuntu arambaza ati mbwira ibi bintu impamvu babikora gute. Ariko umwe muri ntuze muri gahunda yabo, kuko nta kundi kuntu, na bafite limite, abantu bafite limite, Satani nawe afite limite, abadayimoni nabo bagira limite. Nimba ibintu bagira bagomba kubigira ibanga rikomeye, kuko bari mu ntambara ikomeye n'umutware ukomeye ari yo Mana Data ishobora byose, intwari ku ntambara, umugaba w'ingabo zikomeye, Imana ishobora byose yaremye uwo murwanyi ari we Satani. Bazi ko ari ku ntambara ikomeye, niyo mpamvu bagomba kugira amakode. Ayo makode rero, kubera ko Imana yemeye ko asohoka, turayamenya. Bamwe hari ibyo bimwe ntitubimenya, nk'ibyo ngibyo iyo tutaza, iyo ntaza gusoma rero ijambo sinari kumenya icyo bashatse kuvuga. Ariko bamwe bikomerekeje ku jisho hano, abandi bikomeretsa hano, abandi bikomeretsa hano, bakikomeretsa no kuguru. Ni ibintu by'amakode, ariko uwo mwanditsi yaravuze ngo rero simbolisme solare refe. Mu kurangiza, reka nongere mbabwire ngo Satani ni umurezi, niwe murezi wacu,
kandi mu mategeko buriya amategeko yose yo mu isi baya amategeko yose yo mu isi amategeko yose yo mu isi bayakoze bahereye ku mategeko y'Imana amategeko yaba na za sheria ye nazo ziragenda zikiyesipira ku mategeko y'Imana kandi Imana ntago yahisemo ko amategeko ntabwo yahisemo ko amategeko yayo iyavuga mu magambo gutya nka byandi baba ngo amategeko yayo ngo avugwa ngo kwa amategeko yatanze mu magambo yarayandikishije amwira na yagrava ku ntuze kuko amategeko mu mategeko ari ngo niri ne sansenyore rero nubwo waba utazi gusoma kuko itegeko ryanditswe wagombye kuba hari aho wahuriye naryo iyo wagiye kukuburanisha ntibavuga ngo ntuzi gusoma baravuga ngo itegeko ryaranditswe risohoka muri gazeti ya leta nimba utararyumvise ubwo birakureba niri ne sansenyorero aba rero nabo ibintu byabo bamaze kumenya yuko abantu ibintu babihishwa mu bitabo bikabananira kujya kubireba kuko abantu nabanebwe ndi gusoma cya gitabo sindakirangiza igitabo cya wa mugabo Yuval Noah Harari yavuze ngo abantu barahuze bahugiye mu kugaburira mu gukora utuzi no kugaburira no kwambika abana babo no kubashakira aho kuba nta mwanya bafite wo kureba uko amateka ari kugenda amateka akavuga aravuga ngo amateka ni yidesida nafata icyemezo mu mwanya wanyu ingaruka zizabageraho kandi ntabwo zizabageraho mwenyine zizagera no ku rubyaro rwanyu niko uyu mugabo yavuze bajya bavuga ibintu bakashyiramo n'ukuri rero aba bantu barandika ibintu bimwe bakabitondora neza nkuko byandi nkuko biri mu bitabo kuko bazi yuko abasoma ari bakeya cyane niyo mpamvu babwira ngo mujye muza muri kuri The Book TV dusome dusobanukirwe ibyo dushobora gusobanukirwa tubicumbike twongere dukore ubushakashatsi tubazanye tubaze hirya no hino hari abantu bakunda kunyandikira bati bya bindi bavuze hari akantu nungutseho bagakora ubushakashatsi burengejeho bakanyoherereza tubazanye mujye muza kuri Dabuke TV tubazanye dusome turebe ibyanditswe pani byanditswe hano gusa ahubwo dufata ibyanditswe hano tubikompare n'ibyo n'ibiri kuba nk'ubu ngubu ntabwo twari gusobanukirwa ko hari abantu bafashe igihe bagakora igitambo bagatamba igitambo ku mana yabo cy'ijisho n'ukuguru kuko hari umuntu uzi ugiye kuza bibiri ivuga ko azakomerezwa ku jisho no ku kuboko bagakora igitambo kwebwe tukabibona ukajya kubona umuntu ukibaza si uyu muntu yakomerekejwe n'iki kundi ntawe yahura n'iki mukomeretsa kandi noneho kikaboneza kujisha ugahura n'undi ukabona undi nawe bikagenda kandi ari umuntu ukomeye cyane uburinzwe no hejuru ukabona nawe wamukomerekeje hahandi ukabona n'uyu muntu wamukubise ikintu kikamwomora ijisho rikaryobora bagana ripfuka cyangwa ntibapfuka ukabona bo abantu bakomeye bo hejuru ukibaza ukuntu nta batavujije mu menyo ngo bayakure ntibakubite mu gahanga bagakubita ku jisho barangiza bagakubita no ku kuguru bakagenda bose muri kiriya gihe cya Biden buriya we Biden yaracumbagiraga igihe yatorwaga yari afite ikintu yigeze kugaragara afite ikintu cyafashe ku kuguru yafatishe ku kuguru ibyo bintu byose abantu tukabibona tukabigapasa ina persi ntitubimenye kandi bo bagiye bagafata bire bagasoma bakibuka ko Zakariya yavuze ngo wa mwungeri wa wundi twebwe tugomba kuzana igihe kizagera Bibiliya iravuga ngo azakomeretswa ku jisho kandi ijisho rye rizahuma ry'iburyo rizahuma ndetse no kuboko ubwo rero kugira ngo batange kode ko wa mwungeri yabonetse abandi bo hasi batazi badafite aho bahuriye nabo hejuru bamenye ko byabaye bagomba kubikora nagiye kure rero nagira ngo mbabwire ngo Satani arobulije kwandika ibintu byose agomba kubikora pe importe azabyandika ashobora kubyandika mu binyamakuru abantu niba bisome ashobora kubyandika mu bitabo noneho bikaba bihishe kurenza ariko abamaze kwikuvura kuko ni umurezi wacu ntashobora kujya kuturega ibintu yakoze tutabizi aturega ibintu yanditse mu bitabo akavuga ati ibitabo byaranditswe baranabipfuburiya umuntu wabisomye akaba atarabwiye bene abandi bantu bene wabo serere za feri niri ne sansenyorera rwa kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo nta n'icyo izajya gukora Imana itakibwiye abagaragu bawe bahanuzi nimba rero Imana yaratubwiye ngo duhagarara aha ngaha tuvuze induru ntitujya tubona ibintu bije tuvuze induru mugiye mugerageza mutwumve
kuko ntago kuhanura ari ukujya mu ndimi no kuvuga za ndimi nkuko wazivuga, ahubwo niyo wasomye ukamenya ibihishwe ukabasha kubidekoda ukabihuza n'igihe turimo ubu uri guhanura. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge rero. Ubwo abibajije icyo kibazo cy'ukuntu impamvu Satani n'abamukorera bagomba kwafisha imipango yabo kugira ngo babwire ko atayafisha igisohoka, baba baramanza bakayinoza neza. Cyakora bajya kubikora bakaba bagomba kubyerekana, bakaba bagomba kubisohora mu bitabo, bashobora kubisohora mu bitabo, bashobora kubisohora muri langage code nka kwa kundi biba kuri cover ya The Economist cyangwa se mu bindi binyamakuru. Bashobora kubisohora muri filime, bakabisohora muri filime zikurikirwa n'abantu, bashobora kubisohora muri ibyo bita message subliminal, nk'ibyo bintu byo kwikomeretsa ku jisho nibyo bita message subliminal. Reka dusenge. Imana ibahe umugisha kuko mwabanye nanjye kuri The Book TV, kandi Imana ibahe imbaraga zo kuvuga inkuru za Kristo, kuko kuvuga inkuru za Kristo utagamije kwihimbaza bituma dushyirwa hejuru natwe. Imana idushyira hejuru atraveri inkuru za Kristo. Reka dusenge. Mana turagushimye, turaguhimbaje kuko wemeye ko iki cyigisho gitambuka cyarwanijwe cyane guhera ejo. Ntabwo nirirwa mbisobanura ibyambayeho byose, ariko wowe urabizi. Kugeza aka kanya habaye imbaraga zikomeye kugira ngo mve mu buriri nze ngaragare aha hantu mbashe kugira icyo mvuga. Mana, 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 bivuganye intege nke, bivuganye imbaraga nkeya, ariko wowe uri Imana ushobora kubyambika imbaraga ukabyohereza abantu babyumvise bakabyumva ibyo ibyo ari byo. Ndagusabye ngo ubane natwe, ufashe abantu, umenye kutwigisha, kandi amaraso umwana wa Yesu Kristo abibwe ku musaraba atubonekeho, tugumye kuba abakiranutsi imbere yawe. Mu izina rya Yesu Kristo niwe tubisabye, amen.